Yego. Muraho neza? Yego. Amakuru. Meza. Amakuru avuga ko witwa Valentine, njye ndi umunyamakuru Abdul Nyirimana kuri Radiyo Izuba na Izuba TV. Uvuga ko umukobwa uri umuhanzi Valentine aguye mu bitaro bya Kibuye. Aya makuru yaba ari ukuri? Witwaga Valentine koko yaba yamaze kwitaba Imana ndetse umurambo we murawufite? Yego, yitabye Imana. Mwadusobanura iby'urupfu rwe? Ku makuru nawe n'abaganga bamwakiriye kuri urgence yacu yahageze hafi saa 10, ari umuryango wumuzanye kuko ibitaro bya Kibogora byamuhaye transfert tariki 23 ngo aze kunyura muri scanner, ariko ntiyaza, ahita ajya mu rugo. Ubu rero umuryango we watubwiye ko mu gitondo babonye atameze neza, bashaka uburyo bamuzana noneho kunyura muri scanner, ariko batugeraho ayo masaha bo bamuzanye ntabwo ari ibitaro bya Kibogora byamuzanye. Abaganga bamwakiriye baje ko we yaje aje kunyura muri scanner, ariko kuri urgence bamubonye babona atari umuntu wo kugera muri scanner, ahubwo ari umuntu wo kwitabwaho byihuse, kuko yaje yanaje ijosi nyine afite ibimenyetso by'umuntu uri muri koma. Bagerageza kumuzanzahura, ibyo twita resuscitation, ariko biranga. Mu minota 30 badesida ko ibyo bari gukora ntacyo biri gutanga, ko umuntu yarangije kuvamo umwuka. Kuri ubu bari ku bitaro bya Kibuye. Uyu murambo niba ukiri bwo umuryango uri kwitegura uburyo wawutwara kugira ngo ushyingure. Murakoze cyane Deje. Murakoze namwe. Ubusanzwe ariko ukunda inyamaswa? Ndazikunda, nkunda kuzireba kuko izi nkazi ndazizi n'izitaryana ndazizi. Okay, izitaryana ni izihe ubwo ngubwo? Impara nshobora kuyijya imbere, ariko imbogo sinayijya imbere. B'inshuti zawe. Iba inshuti zanjye, ariko se wowe nta mbuga nkoranyambaga ukoresha? Aka kanya ntekereza kugura smartphone. Natekereza nti: se ndagura smartphone y'50,000 cyangwa 60,000, nayaguze nk'umwana w'ihene nkaba nkusize hariya mu cyaro? Ubwo rero nkumva icyemezo nyamukuru ni icyo kwigurira ihene. None ndabangumanye gatushe nigurire umwana w'ihene. Uzagubara agatutse wigurire ihene. Natekereza ukundi kwezi kwashira, mama ati: ntabwo njya kugushondeshereza inkoko, ntabwo ndi umukozi wawe, uzagura isake, nutayigura uzayihorere. So, mugani Bazi ibyo muvugana. Ubu ngubu iyo wa mugani iyo ukuranye n'umuntu mwita ngo iki? Mwita chéri cyangwa mwita daddy cyangwa mwita honey. Iyo Eko yaguriye mana. nk'akantu mwita daddy. Nta kibazo na kimwe nshaka kwiteza. Ngo hari utunyamaswa dutoya tubiri turi hariya muri parike y'Akagera. Dore imbogo, dore imvubu, dore impara. Ni utunyamaswa nyine, hari utunyamaswa dutoya tugenda imbere y'izo nini. Akagabo n'akagore, kamwe kaba kavuga uuuu, akandi nako uuuu. Bitewe Ni ukuri njye Mana, Ese wafashe umwanya urabyumva? Ibyo rero nakoze nabonye nahagazeho bitari imihuha. Uje kuntereta nyine ufite inzu nyine nakwemera. Mfite inzu. Ko nawe ufite ntabwo nakwemera. 335. 335. Inka Urumva? zirahenze cyane. Inka zarahenze. None se kutiguramo inkoko nyinshi cyangwa ihene nyinshi? Kuki wahise Oya da. kugura? Iki ngiki zagize ngo mu mezi 2, mu mezi 4 si kizaba cyungutse. Kizaba cyungutse. Vava, iyi niyo nka ya mbere utunze? Niyo nka ya mbere ntunze. Urayita izina? Uyise irihe zina? Umva, nyise Munezero. Munezero wawe. Rero se uzi amahamba? Abantu bafite inka bayivugira amahamba cyangwa ni Oya, nzi turirimba ahubwo. Wayiririmbe. Nahuye n'abasaza bashoreye inka, bagendaga baganira bagira bati: gukubita inka y'imbyeyi inkoni. Ibicuba tugiye gushora inka, batishehishe cyashya, ishehishe gaju, ishehishe nyagatemba. Twangaga ko ziririmba, twasanga ari kuzirimba tukavuga tuti: "Ariko se uriya mwana yarasaze? Ziriya ndirimbo ari kuririmba?" Kamwereke, ngiye gushyiramo hano ingoma inyuma, si byo? Sizi uri kuyumva? None wowe urayikubitamo dore imara, dore ijya muri iyi beat. Okay, twagira rimwe, kabiri, gatatu, dore imara. Dore impara, dore imvubu, dore imbogo, kitire diyo nayo ati oh, kitire diyo nayo ataho. Neboni ntagaruka i Kigali, uzasabire imbabazi ubona yamugiye. Ni ukuri, ihanganisha. Oya, uzagaruka. Ihangane kabisa. Humura. Kandi nintagarukayo, Humura chérie, humura, humura, ni ukuri, humura. muzamerekeze neza. Oya, chérie, ihangane. Ndaribwa cyane. Chérie, ihangane, ni ukuri. Ngura imiti yo hanze ihenze, ngura mu mafarumasi imiti iramenda, kandi bose bangemuriye, harimo n'uwo mumama wo hanze, mama bebe. Imana iba umugisha. Ndarembye cyane rero, nabwiraga abafana banjye uko merewe. Imana nifashe ikankiza, nzakora ikiganiro kirambuye. Nihabaho gutaha kandi nabwo nta kibazo.